umugabo yari agufite we rigiye gusohora wimurenganya wimubwira ko nta nzu mugira muri w'inzu irahari Imana igiye kuyisohoza kuko n'ubundi gutwita ni ibyiza biba byitezwe kuzaza cyangwa bigatungurana ariko niba uruzi wawe atwite umwana wawe atwite umuhungu atwite umukobwa atwite umugabo atwite umugore atwite wibigira intambara ngo ugiye kuzerera ngo ndakuzi ngo dore sinabyaye nkawe witonganya umuntu ahubwo menya ngo hari ikintu kidasanzwe Imana igiye gukora muri buno buzima bwo mu rugo rwacu yego aho kumutera ariko ibi byose ni ukudasobanukirwa icyo bivuze ariko barabisobanukira icyo tubereye mu Ngabire Ministries uvuga ngo urose wawe atwite cyangwa mu muryango cyangwa byatwite adasanzwe atwite biravuze ngo ni ubutunzi buhishe burinzwe n'Imana yahisha abadayimoni bose igiye bwerekana ku gihe gikwiye yego mu buryo bw'umwuka iyo urose ukuramo inda bivuze ngo habayeho avortement y'ibitangaza byawe bijemo kirogoye amasezerano mushakagira ubwenge ukandi koko wagenzura ugasanga hari ibintu ko giye nk'urugero nk'abadukuye mu Ngabire Ministries na checking arebe ku munsi yarose yavuye amaraso ko yagiye akabona passport yashakaga ntabwo bishoboka kuko hari icyo watakaje kandi cyiza cy'inzozi ntabwo bikubwiye ngo bibaye iteka ahubwo ni uruhare rwawe mu gutuma bitahinduka uko isi byifuza ntiyabikwerekeye nk'umurimbo ntiyabikwerekeye nk'aho ubirimbishanya yakweretse kugira ngo usenye ubomore urimbure uvaneyo ni ukuvuga ngo ni ukubibera amaso of course ubu nge nawe ntabwo turabana ngo tumenyereze imigati ngo turakuze tuyizo tugiye gufana uvuga ngo iyo iratubwira ngo dore imbere ko bigiye kumera ya modoka washakaga cya kintu ushaka kigiye kudora ahubwo kigiye kuza niki ugasenga ugahagarika ikibi ukakira icyiza kandi ukabikora ucitse ntawe ubwiye udatera urusaku ushobora nk'umuyobozi w'urazi ntabwo kuvuga mu menshi cyane binini niko bingoye ngire gute abo batabizi ati ngaho senga cyane ariko nka twayishuri by'umwuka biravuze ngo iyo avortome ibaye ntago ari abadayimoni nta nubwo ari niki ahubwo biravuze ngo wowe ikiri bukore niki haranira kugera ku cyiza kuko nuko ntago bari bukunde kuza ngayo yego muri ibyo byose rero umuntu wavuze ko kurota utwite n'ubundi wari usanzwe utwite ni ikibazo none se ko utwite muzika n'undi physical utwite umva ikibazo biravuze ngo muri hari nk'amahanga ye abiri iri cyiza wari ufite haruje kurirwanya haguruka usenge rero egera umwana wawe ufite uko ukora ibintu urebe umwanzi waje gutwara ibintu by'amasezerano ntabwo waba utwise ngo uhote wongere utwise ubyumva inzozi zo gutwita ni nziza cyane zivuga umugisha n'ubundi zose zivuga umugisha yego ariko faire attention nzirose nte zije gute nziroteye kwande nusanga uziroteye umuntu wangaga ayo ni amarangamutima kwa shitani ubundi zizana umuntu zishaka imbere yawe ariko abahagarariye abandi yego rega isi ni si y'umwijima uko wamiti yahereza wamiti umwe muri flotte mugenzi we ni transaction bo hagati yabo ibintu bimwe biva bijya ahandi ubwo rero uwo muntu wabirose nizere ko ari hafi kugira ngo yumve ubwo hari n'abandi uretse ko ari uwo wagize wabajije hari n'abandi bashobora kuba bafite barabirose ariko bashaka gusobanukirwa kurenzaho cyane cyane yuko abantu bose nk'uko duhora tubivuga ntabwo ariko bahamagariwe kugira ngo barorotore inzozi kandi waratubwiye ko atari buri muntu wese ugomba kumva inzozi zawe noya ntawe ko nese ko kitavuye ku mugaragaro kuko satani ngo adutegera hano ku bintu twivugira ntazi ibyo dutekereza Imana nireba mu mutima gusa kawugenzura ubwo rero abantu benshi bajya bavuga bati nimba Imana yambwiye ko ibintu bizaza ubwo no mu nzozi bajya bavuga ngo amasezerano nyine ngo ni ukuyasigasira ukayabera amaso n'inzozi ni uko ntoya inzozi ikintu cya mbere ni yari imbura zisenya inziza nazo urasanga ngo zize
ntibigusaba kwirutsa n'ibintu wowe ukora direct uhita ubikansura ngo ukibibona ukibirota. Yego ibyiza uti Imana bimpereze n'ibyawe kandi nta kibuza amasezerano kuza niko watubwiye ubushize. iyo ubundi ibintu byose Imana yavuze bikora ko yemeye kubikora ni inyangamugayo yihagije. Yego ivuga ibindi ikabikora. Rero uvuga ati bino umuntu byose nubwo abonye arose reka nongere muhumurize hariya ntibizanwa no gukiranuka ngura bikurura ngura birahanguriza ibintu bikunda mu gihe cyashyizweho ntakinanira Imana. Yego wenda tugana ku musozo hari umuntu nanone wabajije aravuga bati mu nzozi nziza bwa mbere urosi nziza urabibona ko urosi nziza ariko wongeye gusinzira bwa kabiri urota imbi ni ukubera iki? Ni ukubera situation y'ubugezemo. Erega icyo mwita mbi ni iki utabajije umuhanuzi ko ushobora kumubona ngo wicaye mu nzu uciranye n'umukana kandi ntabwo n'ibyo bibi wabuwe nabyo bamucaraga hanze. Ubwo wenda abavuga bitewe n'ubusobanuro bwazo simbizi. Oya harimo ikintu cyo kutamenya no kutumva. Imana ntigiye kisezerano yavuze. Yego irari guharika ukazaryishyura. Yego aho kiba kiriho n'iki muri wowe ni ukugenzura ngo mbirose ntebije gute bije kufasha gute ese ubundi ko ku mwanya wanjye n'uwuhe. Murabyumva? Ndabyumva cyane. Gaya ngo wamara rero gusenga nibwo Imana ikoriyanta ikaguha icyerekezo ukwiye kugenda. Nacyo ubundi uko Imana ikora ntimukarindire ngo iravuze ahubwo nuko ugiye gukora ikintu batinya bajya gukora ukabona abantu baragushyigikiye. Icyo nicyo kimenyetso kikwereka kwigushyigikiye. Gihe abantu benshi bashaka kumbwira kunyereka ibintu by'Imana bamwitonde bagahanura mwitonde Imana ijya gushyikira nzabibona. Nuvuga ngo n'ikibazo kigwangikishe kiraza kubera bivuze ngo Paul avuze ngo niba ngo nikibatekeresha ukundi cyo nakimaza kibasobanurira ikiguhagarika umutima cyose Imana igihagarara iruhande kagihagarara kuvuga ngo stop. Ubibwirwa n'iki rero? Irakwereka nje n'ibintu ushaka kubikora ntibinzemo nanagenzura ngasanga nta mpamvu ukumva nta mpamvu yo gukomeza kubikora kuko mbona bye mbyibazaho ku giti cyanjye kuki narose zino nzozi. Hallelujah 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 hallelujah. Ubumwe bw'Abera Ministries uyobewe na Reverend Ntababazi Jean Baptiste aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo ibice 33 umurongo wa 14 kugera ku wa 16 hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya nijoro abantu bashyizweyo bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana wizitesha agaciro wizisuzugura izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira bisenye biveho ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke. Ubumwe bw'Abera Ministries buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akorera nk'imirimo ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Uruwa agaciro uriwe kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe. Ubumwe bw'Abera Ministries umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe. Shalom shalom. Ku bufatanye n'inzego zifite mu nshingano Ubumwe bw'Abera Ministries bwiyemeje kurandura burundu igwingira ry'abana bafite imyaka 5 kugera ku myaka 12 tubondora tubagaburira tubashyitsa ku kigero cyiza kwita ku mwana no kwita ku Rwanda rw'ahazaza kwita ku mwana no kwita ku maboko azagusimbura. Nawe niba mu kigo kigushishikaje ukumva ukinezerewe fatanya n'Ubumwe bw'Abera Ministries kubaka u Rwanda rw'ahazaza turandura burundu igwingira ry'abana mu kagari Ubumwe bw'Abera bukoreramo. Ubumwe bw'Abera Ministries si idini si itorero nubwo genda no kuba ryo ahubwo no muragira kwisanzura agakora igikorwa cy'umugisha agikorera abera bose. Buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe ariko twita ku bana Imana ibaha umugisha. Amen. Gusuje nanone ngo haye kaze ku Ubumwe bw'Abera Ministries amavuta akandagira amateka ubuzima bwahinduka. Turagarutse n'ubundi muri bya biganiro byinshi bitandukanye. Turashimira mwebwe mwese aho mudukurikiye muri mwakoze subscribe. Ejo yari sabukuru y'Ubumwe bw'Abera Ministries aho imaze imyaka igera
muri ine irengaho. Mwarakoze cyane, mwabigize ariko yakoze neza muri 3. Yakoze neza muri 3. Hambere byari biraho. Buriya nyine kuva ivuka hari ibyakorwaga ibintu byose. Ni byiza cyane rero, turabashimira abantu bose babigizemo uruhare, abakoze subscribe, abareba ibiganiro kugeza na n'ubu turabashimira cyane. Mazina ni Jerry, turagarutse n'ubundi. Mushumba, hari n'ubundi turacyari muri cya gihe ufite ubuhamya bw'uko ubumwe bw'abera bwabanye nawe cyangwa se hari icyo yabwigiyeho. Gahunda ni yayindi, ni ukohereza ishusho, uramutse ushatse ko amashusho yawe agaragara nta kibazo, amazina n'aho uherereye, ubuhamya bwawe mu kavidewo katarengeje iminota 2 agasha kuri WhatsApp yawe, ibintu tukazabicishaho. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Hanyuma hari abantu bagiye bandika ibibazo bitandukanye, ariko noneho turi mu cyumweru cy'umwihariko ku nzozi zihariye. Ni ugusubiza inzozi zimwe n'izimana yampaye tuvanga mu gihe batubaza. Yego. Hari abambajije ku kintu kijyanye no kurota umuntu atwite. Urakoze cyane, turagushimiye Mana, turaguhimbaje kuri Mana yacu. Nta wundi wagira ubwenge uruta wowe, nta wasobanura ijwi ry'imitima y'umuntu, nta wabasha kubirondora. Ariko Data, iyo utwemerera ukadukundira ukatuba hafi, bijya bikunda ko dukora umurimo kandi kagenda neza. Nagusaba kugira ngo ari Jerry nanjye Mwami, naha turi imbaraga z'Imana tuzenguruke, turi imbaraga mbi z'abadayimoni, turi ibitero bya se cyangwa duhe kumenya no kwaguka no kwigizwa imbere n'ubuntu bwa Yesu Kristo Mwami wacu. Amen. Mbere yuko mvuga nashimira no kumwe bw'abera ministries mwese bakomeje gutera inkunga mu cyari cyo gufasha abana kubavana mu muntu bakarya neza bakabaho. Data twese abishimire cyane. Ikindi numva nababwira cyane harambaje ngo dusengera kuri Zoom. Oya, nta Zoom tujyaho ngo dusenga online. Oya, twe dukorera kuri YouTube. Udukeneye turavugana, ariko n'udukenera ntatubone kuko guhita uhamagara direct ntibikunda. Ariko yanditse SMS bari babwiye shobora gusubiza bitewe n'akanya mfite, nta nge nirengagiza. Uziko je hari izo nashubije ejo zimaze n'ukwezi. Yego, ntibakarambirwa, umuntu atarambirwa bahita bisibaho ukabona aragumutse. Hase nibura yanditse azi neza aho jye narindi, ariko gihe kigera rwose uko urazi ko izo utasomye zibitse ahantu. Yego, nkabasubiza rero ko mbona ari ngombwa cyane. Sorry, Imana iguhe umugisha. Murakoze. Aba ikintu birengagiza umuntu aba afite inshingano. Oya, yenda niyo yanabikena ko tumufasha yakwandika SMS yenda isanzwe niba ari uwo mu Rwanda cyangwa bimworohera. Yenda Burundi akoresha WhatsApp, ariko hitarakara ahubwo uravuga ategereze kuko hari n'abandi batakwitaba. Kuko hari n'aba bashobora kuba baje mbere yawe ugategereza yuko nawe ugerwaho n'ibintu byumvikana. Biragoranye. So urakoze rero kurota umuntu atwite nk'uko wansobanuriraga. Umuntu yakwaje ikibazo, sinzi niba ari umugabo cyangwa niba ari umugore, niba ari iki, ariko ntibigutungure ko ari umukobwa, ari umugabo, ari umusore, ari umwana ashobora kurota atwite. Ibyo byiciro byose birashoboka. Nararota. Ikibi ni ukurota utwite kandi n'ubundi utwite. Bisobanura ko igiye kuvamo. Ugatureba ibyinjiramo byose tureba. Kurota ariko n'undi ugize gute? Usanzwe utwite. Uri umugore cyangwa uri umukobwa. Iyo nda ntabwo biza gukiranuka. Urahangana nayo. Ariko ubundi akenshi ni ikimenyetso cyerekana itangira ry'ubuzima. Gutwite. Ku mugore udatwite, umugabo udatwite. Hari igihe umugabo arota atwite. Ubwo nanjye bwo nampise ntangavuga se ko n'ubundi gutwita bigenewe abadamu cyangwa abakobwa. Yego. Umugabo we birashoboka cyane 100%. Si inzozi se? Ni inzozi. Ubundi bisobanura gutwita ni new beginning, cyane itangira cy'ubuzima. Stati yawe irahigiye guhinduka. Ni inzozi ziri positive. Inzozi nziza zivuga ibyiza. Yego cyane. Sof kurota utwite kandi ndusanga utwite. Yego. Gukuramo inda utwite mu nzozi. Ukarota wayikuyemo kandi n'ubundi usanzwe. Hari kuba kurota utwite n'ubundi utwite mu buzima busanzwe. Yego. Ahindira avamo. Hakaba no kurota utwite ariko ugakanguka ndivuyemo mu nzozi. Ariko udasanzwe utwite. Nabyo ni akaga. Ariko ubundi iyo utwite vraiment in general ni beginning. Ni itangiriro ryiza ry'ibintu. Ikindi ni personal growth. Ubwo ni ugukura, kwaguka. Yego. Ugiye kwagura ibikorwa, wagura ubuzima, wagura ikintu. Aho utumvuze kumbwira ngo ufashe urabyumva. Aha turi kugendana. Naho urahumvise neza.
iyo urota nk'ubwo buryo. Ikindi ni cyangwa ni nabyita ngo ikira ni projection, nabyita nko kuba umuntu urumva cyambere tubonye ko ari ukwaguka, ari intangiriro, kabiri ni ukwagura ibitekerezo, gatatu ni projection y'umushinga wawe uremereye. Ubwo turi mu buryo bufatika, ari mu buryo bwa spiritual. Yego mu bifatika, mu kazi, mu mibereho uri kwaguka, ugiye kwaguka. Ndi kwayura naraye ntaryamye reka Paul, ariko ndakora umurimo ndarangwa no batabyumva abantu banga, ariko buriya umpaye ari amazi da ntacyo nawe nuko gwagura byakugora. Oya, dusobanurira ahubwo nyine muri uko kwaguka nta kibazo. No kuvuga ngo ikintu cya mbere twamaze kubona ko ni uburyo ki umuntu abayeho, no kuvuga ngo hari kwaguka k'umuntu cyangwa se uburyo umuntu afite projet yo kwagura ubuzima bwe. Yego, ariko ye n'imibereho kandi mu buryo budahagarara, bigiye ko ari ibintu bikwiriye. Ikindi bisobanura ko ari nk'icyerekezo cyangwa amahirwe agushyitsa ku isezerano wari ufite. Amahirwe yagushyitsa ku isezerano wari ufite. Ikindi gasobanura ko ugiye kujya kuri phase yo gutera imbere, kuko twitagira ibintu aryagira ibintu anywa byo ko bigenza, aratoranya hari urwego bugiye kujyamo, utoranya aho uzarira, utoranya aho uzanywera, utoranya aho muzagendanya, ubusiga utangiye guhurwa ibintu byinshi cyane mutajya mugiye kugendana. So ikindi iyo umaze kurota utwite biba bisobanuje kwita transaction, ubwo no guhindurwa transformation, uva mu bakene ujya mu bakire, uva mu bashomeri ujya mu kazi, uva mu bantu, mbega nuvuga ngo ugiye gushiftinga positively not negatively. Ubwo ugiye kuva ahantu hamwe habi ujya heza cyane mu buryo bwiza. Yes my emotion n'ubwo nicyo bivuze. Ikindi ni ukuvuga ngo cyangwa emotion evolution yo mu marangamutima. Ukabona amarangamutima nta kiramwe arizwa n'utuntu, ahubwo ufite evolution mu marangamutima, warevoliwe, ntawe gukanga, ntawe guhahamura, ntawe kubwira iki, nyuma yo tubakuvuza ati wow, ntawe gufatirana yitwaje ko umunyantege nke mu marangamutima. Icyo gihe ntabwo nisumeta, ntabwo njya kwireshyashya na Jerry kugira ngo twuzure. Hoya, hari akantu nabwiye mugenzi wawe nakabwira tumvune nakabwiye kameze gute, siwe nabwiye ngo oya yitwa no muri venture yanjye, ariko nawe yitwa mu mazina nkayo ngayo. Narambwiye nti wowe rero ufite ikibazo, urashaka abantu bagukenera, utagira icyo bagukeneraho. Banza usaba Imana ugira ibyo bagukeneraho. Abantu nibagukenera bazagushaka kandi ugende wubashye, ariko kubona ushaka kubakenera ntuzabona. Rero kwiba bivugisha gutyo nta kintu na kimwe abantu bagukenera. Yewe wasingeyeho ndavuga ndi creating ikintu abantu barazagukenera, gifitiye umumaro abantu, bazagukenera, bazagushaka, kuko icyo bakeneye uragifite. Si weba bundi nta muntu ukunda uri hano ku isi ndi imbere ahangaha. Bakunda icyo ufite n'icyo uri cyo kibagerera akamaro. Nkora mukobwa ndamukunda, iyo muhungu ntari kumukunda. Yego, afite icyo ufite. Uvuga ngo namubwira nti haranira buri gihe kugira icyo abantu bagukeneraho kuruta icyo bakeneraho, kuko nugira icyo abantu bagukeneraho bazakubaha, ariko nugira icyo bakeneraho bazagusuzugura. Ntawe uzahamagara ngo mubone ko ntacyo ufite akeneye. Ikihe kisa gushakaho icyo hantu. Iyo ni evolution iri emotionnelle. Tutatinya, ntinya nuko mfite ahamagarara ndwanya ibyo bintu. So rero ibyo ni symbole yerekana mu gutwita mu buryo buri physical. Ndakumvise. Urakumvise. Turi kujyana. Nuvuga kandi ikindi nuvuga ngo iyo umaze kubyumva bino bintu byo gutwita nko twabiganiragaho, ntabwo ubwoba burashira muri wowe. Nukuvuga rero ngo icyo kintu cyo tuba tureba iyo urose utwite, yego, ikindi bisobanura ko ugiye kugira intsinzi muri famiye. Intsinzi muri famiye cyane yabugufi. No kuvuga ngo ntibakumve wanyu, bagiye kumva, ko kumva bagiye kukumva mu muryango wawe ndani imbere. Yego, nuvuga ngo muri wowe imbere hari ikintu gikomeye Imana igiye gushyira hanze giciye mu kurota utwite kandi itavuyemo.
ugiye gutsinda ibizame mbega biravuga ngo uba uri successful muri every domain, muri buri domaine yose irimo uba ugiye ni ikimenyetso cyakwereka ko ugiye gutsinda. kuvuga ngo rero umuntu nkura nk'urugero nkawe noneho hari ukwibonaho utwite, kubona umufamiliya wawe atwite, hari ntabyitiranya ngo atwite ibyaha hoya, ukabona nk'umugabo wawe aratwite, ati buriya ati n'abantu yatenda ku musozi, ati Imana ntibeshya, reka reka reka. Biravuze ngo isezerano umugabo yari agufiteho rigiye gusohora, wimurenganya, wimubwira ko nta nzu mugira, muri w'inzu irahari, Imana igiye kuyisohoza. Kuko n'ubundi gutwita ni ibyiza biba byitezwe kuzaza cyangwa bigatungurana. Ariko niba uruzi wawe atwite, umwana wawe atwite, umuhungu atwite, umukobwa atwite, umugabo atwite, umugore atwite, wibigira intambara ngo ugiye kuzerera, ngo ndakuzi, ngo dore sinabyaye nkawe, witonganya umuntu, ahubwo menya ngo hari ikintu kidasanzwe Imana igiye gukora muri buno buzima bwo mu rugo rwacu. Yego. Aho kumutera, ariko ibi byose ni ukudasobanukirwa icyo bivuze. Ariko barabisobanukira icyo tubereye mu Ngabire Ministries. Uvuga ngo urose wawe atwite cyangwa mu muryango cyangwa byatwite adasanzwe atwite, biravuze ngo ni ubutunzi buhishe burinzwe n'Imana yahisha abadayimoni bose, igiye bwerekana ku gihe gikwiye. Yego. Mu buryo bw'umwuka, iyo urose ukuramo inda, bivuze ngo habayeho avortement y'ibitangaza byawe, bijemo kirogoye amasezerano ushakagira ubwenge. Ukandi koko wagenzura ugasanga hari ibintu ko giye nk'urugero nk'abadukukiye mu Ngabire Ministries, na checking arebe ku munsi yarose yavuye amaraso ko yagiye akabona passport yashakaga. Ntabwo bishoboka kuko hari icyo watakaje, kandi cyiza cy'inzozi ntabwo bikubwiye ngo bibaye iteka, ahubwo ni uruhare rwawe mu gutuma bitahinduka uko isi byifuza. Ntiyabikwerekeye nk'umurimbo, ntiyabikwerekeye nk'aho ubirimbishanya, yakweretse kugira ngo usenye, ubomore, urimbure, uvaneyo. Ni ukuvuga ngo ni ukubibera amaso. Of course. Ubu nge nawe ntabwo turabana ngo tumenyereze imigati, ngo turakuze tuyizo tugiye gupfa, ngo iyo iratubwira ngo dore imbere ko bigiye kumera, ya modoka washakaga cya kintu ushaka kigiye kudora, ahubwo kigiye kuza niki, ugasenga, ugahagarika ikibi, ukakira icyiza, kandi ukabikora ucecetse, ntawe ubwiye, udatera urusaku. Ushobora nk'umuyobozi w'urazi ntabwo kuvuga mu menshi cyane, binini ko bingoye ngire gute, abo batabizi ati ngaho senga cyane, ariko nka twayishuri by'umwuka, biravuze ngo iyo avortome ibaye ntago ari abadayimoni, nta nubwo ari niki, ahubwo biravuze ngo wowe ikiri bukore niki, haranira kugera ku cyiza, kuko nuko ntago bari bukunde kuza. Yego, muri ibyo byose rero umuntu wavuze ko kurota utwite n'ubundi wari usanzwe utwite ni ikibazo. None se ko utwite muzika n'undi physical utwite umva ikibazo, biravuze ngo muri hari nk'amahanga ye abiri, iri cyiza wari ufite haruje kurirwanya, haguruka usenge rero, egera umwana wawe, ufite uko ukora ibintu, urebe umwanzi waje gutwara ibintu by'amasezerano, ntabwo waba utwise ngo uhote wongere utwise. Ubyumva, inzozi zo gutwita ni nziza cyane, zivuga umugisha n'ubundi zose zivuga umugisha. Yego, ariko faire attention, nzirose nte, zije gute, nziroteye kwande. Nusanga uziroteye umuntu wangaga, ayo ni amarangamutima kwa shitani, ubundi zizana umuntu zishaka imbere yawe, ariko abahagarariye abandi. Yego, erega isi ni si y'umwijima, uko wamiti yahereza wamiti umwe muri flotte mugenzi we, ni transaction bo hagati yabo, ibintu bimwe biva bijya ahandi. Ubwo rero uwo muntu wabirose nizere ko ari hafi kugira ngo yumve. Ubwo hari n'abandi uretse ko ari uwo wagize wabajije, hari n'abandi bashobora kuba bafite barabirose ariko bashaka gusobanukirwa kurenzaho, cyane cyane yuko abantu bose nk'uko duhora tubivuga ntabwo ariko bahamagariwe kugira ngo barorotore inzozi. kandi waratubwiye ko atari buri muntu wese ugomba kumva
inzozi zawe. noya ntawe ko none se ko kitavuye ku mugaragaro, kuko Satani ngo adutegera hano ku bintu twivugira, ntazi ibyo dutekereza. Imana nireba mu mutima gusa, kawugenzura. ubwo rero abantu benshi bajya bavuga bati nimba Imana yambwiye ko ibintu bizaza, ubwo no mu nzozi bajya bavuga ngo amasezerano nyine ngo ni ukuyasigasira ukayabera amaso. N'inzozi ni uko. Oya inzozi ikintu cya mbere ni yari imbura zisenya. Inziza nazo urasanga ngo zize, ntibigusaba kwirutsa n'ibintu ukora direct uhita ubikansura ngo ukibibona, ukibirota. Yego ibyiza uti Imana bimpereze n'ibyawe, kandi nta kibuza amasezerano kuza, niko watubwiye ubushize. Iyo ubundi ibintu byose Imana yavuze bikora ko yemeye kubikora, ni inyangamugayo yihagije. Yego ivuga ibindi ikabikora. Rero uvuga ati ibintu umuntu byose nubwo abonye arose reka nongere muhumurize hariya, ntibizanwa no gukiranuka ngo urabikurura ngo urabirahanguriza ibintu ntibikunda. Mu gihe cyashyizweho ntakinanira Imana. Yego wenda tugana ku musozo, hari umuntu none wabajije aravuga bati mu nzozi nziza bwa mbere urosi nziza, urabibona ko urosi nziza, ariko wongeye gusinzira bwa kabiri urota imbi, ni ukubera iki? Ni ukubera situwasiyo y'ubugezemo. Erega icyo mwita mbi ni iki utabajije umuhanuzi? Ko ushobora kumubona ngo wicaye mu nzu ucanye n'umukana kandi ntabwo n'ibyo bibi wabuwe nabyo, baramucaraga hanze. Ubwo wenda abavuga bitewe n'ubusobanuro bwazo simbizi. Oya harimo ikintu cyo kutamenya no kutumva. Imana ntigiye isezerano yavuze, irari guharika ukazaryishyura. Aho kiba kiriho n'iki muri wowe ni ukugenzura ngo mbirose nte, bije gute, bije kufasha gute, ese ubundi ko ku mwanya wanjye ni uwuhe? Murabyumva? Ndabyumva cyane. Gaya ngo wamara rero gusenga nibwo Imana ikoriyanta ikaguha icyerekezo ukwiye kugenda. Nacyo ubundi uko Imana ikora, ntimukarindire ngo iravuze, ahubwo nuko ugiye gukora ikintu batinya bajya gukora ukabona abantu baragushyigikiye. Icyo nicyo kimenyetso kikwereka kwigushyigikiye. Gihe abantu benshi bashaka kumbwira kunyereka ibintu by'Imana bamwitonde, bagahanura mwitonde. Imana ijya gushyikira nzabibona. Nuvuga ngo n'ikibazo kigwangikishe kiraza, kubera bivuze ngo Paul avuze ngo nikibatekeresha ukundi cyo nakimana zakibasobanurira. Ikiguhagarika umutima cyose Imana igihagarara iruhande ikagihagarara. Kuvuga ngo stop. Ubibwirwa n'iki rero? Irakwereka. Nje n'ibintu ushaka kubikora ntibinzemo. Nanagenzura ngasanga nta mpamvu. Ukumva nta mpamvu yo gukomeza kubikora. Kuko mbona bintu ngiye mbyibazaho ku giti cyanjye. Kuki narose zino nzozi? Yego. Kuki narose ziriya? Ndi umunebwe. Ndi mu byaha. Nkwiye kuburirwa ugafata ingamba. Urabyumva? Ndakubyumva. Mbere yuko jyewe nk'ugiye tuganira, yego, mbwira umuntu ngo genda ubwanjye mbanza kubigikorera jyewe. Kareba sinzozi zirankwiriye ndwane nazo, ese nazishobora, zavuye kuri nge, zavuye kuri nde, nkazishaka nkazibura. Nkahita nshakisha amayeri gusobanurwa kino kintu. Ubwo bivuye ku Mana, reka nkubitira imbaraga hano hanga ngategereza. Ukamenya aho ugomba gutegereza. Nkaho ndi bushakire. Noneho nkiga nkareba, ese niko nteye? Ese kuko hari n'igihe Imana ikwereka inda yavuyemo, kumbi kubera iki wabonye proje ntiwayubaha neza, kandi yari kuzakugirira umumaro. Wasuzugura akazi k'abandi na bitari byo, ntubashye kuri shoboje, nta bindi wigiyemo, ntiwakagezemo ngo washyiremo innovation. Ubundi iyo umuntu aguhaye akazi ukora ibyo yakweretse, ariko byaba ngombwa ukarenzaho akavuga ati kweri Imana iguhumugisha mu izina rya Yesu. Murakoze cyane mushumba, nizere ko abari babajije icyo kibazo basobanukiwe, kandi reka tugushimire nanone.